Yes, ashimwe abakurikiye kuri za Yesu TV. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo Imana iduhaye, ijambo Imana ikugeneye mwene data, mushiki wacu, wowe wumva iri jambo, wowe uri kwitegereza iri jambo tugiye kuvuga. Tugiye kugira ibihe byiza, uyu ni umwanya mwiza Imana nanone iguhaye kugira ngo uvuge ijambo ry'Imana. Reka nsabe umukozi w'Imana, madamu asenga Imana mbere yuko dutangira kumva ijambo ry'Imana. Mama Imana, turagushimye. Turagushimye cyane kubwo kurinda kwawe. Turagushima Mana uyu mwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni wa mwanya dukunda, uyu ni wa mwanya twubaha. Umwanya w'ijambo ryawe tuha agaciro gakomeye, kuko ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe riratuyobora, ijambo ryawe ni ibyo kurya, ijambo ryawe riradutunga. Mana, turagushima. Turagushima ko uduhaye uburyo bwiza bwo kugira ngo turiganire na bene data. Ibi ni byo kubahwa, ibi ni iby'igiciro mwami, ni ukuri ubishimirwe. Duciye bugufi imbere yawe Mana, mbere ya byose, kugira ngo ubanze utweze udutunganye, tubabarire gukiranirwa kwacu, amaraso ya Yesu atwezeho, ibyaha byacu byose bikurweho. Mana, uturebe twishimire kugira ngo tubashe no kuronka umugisha. Turagutumiye Mana ngo uzubane natwe muri uyu mwanya. Waravuze ngo babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe Yesu, uzabuteranye nabo. Reka tuguhamagare uzuterane natwe rero, abaye wubwira ubwoko bwawe icyo ushakaho Mana. Twebwe tukubere ibikoresho wuvuge, ni ukuri ijambo ryawe riduhembure, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, kandi ni ukuri na bene data bose bazaryumva bazafashwe naryo, kandi buri wese akangukire kuguwumva no gukora ubushake bwawe. Urakoze rero, twebwe duciye bugufi mwami, ntaba ari twe, ahubwo icyubahiro cyose tugihaye wowe. Reka hakorwe ubushake bwawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Urakoze cyane gusenga. Tugiye kubona ibitangaza, tugiye kubona ukuntu Imana yacu ari Imana y'ibitangaza. Tugiye kubona ukuntu Yesu yakoze igitangaza hano. Hanyuma turebe no mu buzima bwacu, duse nk'abibuka neza ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu n'ubugingo bwacu, dukomeze kubona gukomera kw'Imana. Imana twemeye, n'Imana ikomeye, n'Imana y'ibitangaza, n'Imana ihindura ibintu, n'Imana izana impinduka nziza, n'Imana ihindura amateka y'umuntu, n'Imana y'ibisubizo. Tugiye kureba ijambo hano muri Yohana ibice bine, tubwire hariho, hanyuma unasome mu izina rya Yesu. Tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice ni icya kane, turahera ku murongo wa 46. Tugende turangize icyo gice, tugende ku murongo wa 54. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu akiza umuhungu w'umutware. Bukeye yongera kujya i Kana y'i Galilaya, aho yahinduriye amazi vino, kandi i Kaperinawumu hariho umutware w'umwami wari urwaje umwana we w'umuhungu. Yumvise yuko Yesu avuye i Yudaya asohoye i Galilaya, aramusanga amwingingira kumanuka ngo akize umwana we, kuko yendaga gupfa. Yesu aramubwira ati, ntimwakwizera keretse mubonye ibimenyetso n'ibitangaza. Uwo mutware aramusubiza ati, Databuja, manuka akana kanjye katarapfa. Yesu aramubwira ati, genda, umwana wawe ni muzima. Uwo muntu yizera iryo jambo Yesu amubwiye aragenda. Bukeye bwaho akiri mu nzira, abagaragu be baramusanganira baramubwira bati, umwana wawe ni muzima. Ababaza igihe yoroherewe, baramusubiza bati, ejo ku isaha ndwi niho ubuganga bwamuvuyemo. Nuko se amenya yuko ariyo saha Yesu yamubwiriyemo ati, umwana wawe ni muzima. Nuko uwo mutware aramwizera ubwe n'ab'inzu ye bose. Icyo niyo kimenyetso cya kabiri Yesu yakoze avuye i Yudaya ageze i Galilaya. Amen, amen. Amen. Aya ni amagambo yerekana ko Yesu abasha gukiza uburwayi ubwo ari bwo bwose. Ndetse si n'ibyo gusa, Yesu abasha no kuzura uwapfuye akaba muzima. Aha ngaha tubonye
inkuru y'uyu muhungu w'umutware umutware w'umwami wari urwaje umwana w'umuhungu umutware w'umwami urwaje ni umuntu ukomeye ntabwo bibiliya itubwira niba uyu muntu yarasengaga uyu mutware ntabwo tuzi niba yarasengaga ntabwo tuzi ubuzima bwe bw'umwuka batubwiye ubuzima bwe busanzwe ko yari umutware w'umwami yari umuntu ukomeye ariko ibijyanye n'ubugingo ibijyanye n'imisengere ye ntabwo bibiliya itubwiye icyo tubonye ni uko yafashe icyemezo cyo gushaka Yesu mu gihe yarabonye ko umwana we arwaye cyane ndetse agiye gupfa harimo ikintu cyiza uzi ko iyo abantu barwaje abadakijijwe benshi bamwe bajya mu bapfumu bajya kubaza bati umuntu yarozwe umwana yarozwe bakagishakisha mu bapfumu abandi bagakoresha uburyo butandukanye ariko uyu we yihutiye gushaka Yesu harimo ikintu cyiza hano cyo gushaka Yesu uyu muntu uhuye n'ikibazo mwene data iyo Yesu ari ubanguka mu kwitabazwa ni isura nziza kuko ibyo umuntu yakwitabaza ni byinshi kwitabaza abakomeye kwitabaza abavuzi kwitabaza amafaranga kwitabaza abapfumu ibyo byose hamwe babikoresha bingina mu buryo butandukanye ariko iyo wibutse ko Yesu ari we gisubizo nyakuri k'ikibazo cyawe uba utekereje neza uyu muntu tutitaye ko yenda yarakijijwe cyangwa adakijijwe yihutiye gushaka Yesu kuko yari yumvise ko ngo Yesu avuye i Yudaya ahubwo ageze i Galilaya amusanga aho ngaho yari ageze ngo aramwinginga ngo amanuke aza akize umwana we aramwinginga ntabwo yategetse ahubwo ajya kwinginga nubwo yari umutware w'umwami yaje kwinginga Yesu ku bantu batari bakijijwe icyo gihe cyangwa se batakundaga Yesu Yesu yafatwaga nk'umusore aho ngaho wavutse kwa Yosefu na Mariya ndetse abenshi baramusuzuguraga bavuga ko bamuzi mu buto bwe ko umuntu usanzwe wavutse ku babaji umubaji Yosefu n'umukene Mariya mbese Yesu ntabwo bamwe bamwubahaga habe na gato ariko uyu mutware w'umwami gutekereza kugezaho mu myumvire yumva ko Yesu ari we wakemura ikibazo cye icyaba ngo mwene data nawe twumva ugire imyumvire yisumbuye kugeza aho ngaho kugeza aho wumva ko Yesu ari we warangiza ikibazo cyawe icyo ari cyo cyose ubwo uragiye kureba Yesu nyine Bibiliya nayo iravuga yuko ngo umwana yendaga gupfa Bibiliya nayo ibivuga ngo yaje kubwira Yesu ngo aze akize umwana we kuko yendaga gupfa yuko yasambaga cyangwa se yararembye cyane ameze nabi muri icyo gihe ameze umwana ameze gutyo nibwo se yahagurutse niba asabye uruhushya shebuja umwami niba yagize gute ariko yahise yihutira gushaka Yesu kandi kongera amahirwe abona Yesu noneho urumva yabwiye Yesu nyine ikibazo Yesu aramubwira ati ntibakwizera keretse mubonye ibimenyetso n'ibitangaza ntabwo yabacyuriye ariko yababwira ati ndabazi ubundi ntakora iki gitangaza noneho uzavuga ko ntacyo ishoboye nta kwizera mufite ati reka mu by'ukuri Yesu yahise afata umwanzuro wo gukora igitangaza bitewe no cyane cyane uko mbibona hano bitewe n'uko bavuga ati abantu nibatabona igitangaza kwizera ko ntako ntacyo ndamaze mbamariye hano reka mbafashe nkore igitangaza ndebe ko kwizera ko babona ibura kwazanzamuka cyangwa se kwabaho uwo mutwe aramusubiza ati databuja manuka akana kanjye katarapfa urumva uyu mutwe yarapfapfanyaga ati mbwire Yesu agerageze yihute ndebe ko yangiriza umwana mbere y'uko apfa kuko namara gupfa ntabwo Yesu ari bubishobore icyakora ubwo arwaye akirwaye n'ubwo arembye
habayeho kwihuta, habayeho speed nyinshi. Yesu akihuta cyane agasanga umwana arwaye gusa ariko atarapfa. Hari amahirwe ko umwana yabaho. Ariko nta mara gupfa byo. Ntabwo Yesu namurenganya nanone urumva. Ndamuruhije ubusa. Kuko nabaje agasanga nyine byarangiye kandi ntiyaza urubapfuye. Niko yibwiraga. Aha ngaha hari ikigisho gikomeye cyane. Hari abantu bamwe bazi ko Yesu yakiza umurwayi gusa. Bati koko umurwayi yanarembye cyane Yesu ashobora kumukiza. Ariko batafite kwizera kwisumbuye kugeza aho bumva ko Yesu yazura n'uwapfuye. Ntako yari afite uyu muntu kuko ari umwami. Kuko yashakaga ibyihuta. Mbese niho gutangatanga vuba vuba. Mbere y'uko umwana apfa kuko yavuga ati umwana napfa aho biraba birangiye nta cyo se araba gishoboye kandi sinamurenganya nawe ni umuntu nta kindi yakora kindi kuko umwana araba yamaze gupfa agandagira ngo mwene data wumve ijambo ry'imana uhava n'ikigisho gikomeye Yesu wacu si ukiza abarwayi gusa ni Yesu uzura n'abapfuye Yesu wacu ni Yesu wakora ibitangaza bitoya ni Yesu wakora ibitangaza binini Yesu wacu ni yashobora ibintu ntashobora ibintu byinshi ahubwo ashobora ibintu byose n'Imana ishobora byose ubwo rero tugira imyizerere ikomeye itwumvisha iduha kumenya Yesu uwo ari we Yesu wacu arakomeye Yesu wacu ni Imana Yesu wacu ashobora kuzura abapfuye Yesu wacu ashobora gukora gukemura ikibazo gikomeye n'uwo cyari gikomeye gute Yesu wacu ni wa wundi wakemura ikibazo cyawe kimwe ubona cy'ingorabahizi kitashoborwa n'umuntu uwo ari we wese Yesu yabasha kugikemura ntabwo Yesu ari uwo kwihutisha ngo akemure ibibazo byoroshye ahubwo Yesu na Yesu ushobora kuza ahubwo na nyuma y'uko umuntu anapfa akaba yanamuzura Yesu ya Lazaro amaze iminsi ine mu gituro yeretse mbona bako yeretse ndabishaka simbizi ariko birashoboka yeretse ko hashira igihe Lazaro amaze gupfa kugira ngo namuzura nyuma y'iminsi ine atazagira uvuga ngo yamufatiranye agipfa cyangwa se agisamba ariko atarapfa neza ako kataramushiramo none ahita amuzura Yesu yaravuze ati reka ndeke hashira iminsi ihagije ku buryo abantu bose bazabona ko nzu y'uwapfuye Yesu wacu ni Yesu uzura uwapfuye pe wapfuye byarangiye hari ibimenyetso simusiga abadogiteri bemeje ko umuntu yapfuye hari impapuro zo kwa muganga zemeza ko umuntu yapfuye attestation de décès zemeza ko umuntu yapfuye hari ibimenyetso simusiga ko umuntu yapfuye uwo nguwo Yesu ajya amuzura iyo bibaye ngombwa Yesu ntabwo tumutegeka ariko yashatse yabikora ashatse yazura uwapfuye none Yesu aramubwira ati genda umwana wawe ni muzima umusaza nibwira ko yavuze ati aho abwije abwiza ko nifitwa ko yapfuye bikaba atakibishoboye nubwo nawe yiboneye ko umwana akiri muzima hari amahirwe ushobora no kumwishyuza ahavuga ntese ko wambwiye ko ari umwana we muzima hanyuma kandi ko none isanze yapfuye kandi wambwiye ko ari muzima kandi ari muzima ko ari kuba wabishoboye cyagenze gute umusaza yikibwira ko nyine ko abwiye ko umwana ari muzima hari n'uburyo yakwishyuza Yesu nyuma akavuga ati ariko yari akiri muzima cyagiye kuba wabishoboye kuko niwe wabinyibwiriye kandi ntubeshya none ubwo yari muzima uba wamuzuye nako wamukijije kuko yari atarapfa ndiba ko umusaza yavuze ati ni ibintu bibiri mbonyemo nyir'ubwite Yesu avuze ko umwana ari muzima yateye mu gutwi apfa ko avuze ko ari muzima akaba abyivugiye ikindi yavugaga ati umusaza yavugaga ati kuva akiri muzima rero ibyo natekerezaga bigiye gushoboka koko ni ukuvuga ko ari bubibashe kuko umwana aracyari muzima arabyivugiye ni ukuvuga ngo aramukiza natamukiza kandi amwishyuza mu bwira ntibyo byose nubwo yapfuye ariko wambwiye ko ari muzima mbese hari akantu utuntu tubiri mbese asa nk'uwavanyemo uyu musaza ashobora kuza kugenderaho nyuma y'ibi biganiro ariko ngo uwo muntu yizera ijambo Yesu amubwiye aragenda
Bigira byizeye. Bukeye bwaho rero. Akiri mu nzira. Urumva ko yakoze urugendo? Bukeye bwaho akiri mu nzira abagore abagaragu be baramusanganira baramubwira bati umwana wawe ni muzima. Amen. Amen. Uyu musaza cyangwa se umutware w'umwami iri jambo ryabaye ijambo rikomeza gushimangira ibyo yaje yizeye. Kuko yari avuga ati umwana wanjye ningira ko Yesu umwana akiri muzima Yesu akaza kumukiza nyine atarapfa birumvikana ngo nicyo nshaka kuvuga umwana ari bubeho ntabwo ari bupfe none koko babwiye umutware w'umwami ko umwana we ari muzima urumva ngo umusaza umutware w'umwami yavuze ati aho nk'uko nabitekereje koko nabwiye Yesu ko ahereza umwana akiri muzima ntiriwe ajyayo koko ariko yabivuze koko umwana akiri muzima none koko umwana ntiyapfuye ni ukuvuga ko Yesu yamukijije imyizerere y'uwo mutware w'umwami kugeza aha yari imyizerere n'ubundi isa nk'aho ishimangiye ko uyu mutware w'umwami n'ubundi uko yagiye yizeye ko Yesu yabishobora kuko Yesu abishoboye kuko akijije umwana we wari utarapfa ntiyaba agipfuye kuko n'ubundi umusaza yizeraga ko Yesu namukiza akiri muzima atari bube agipfuye niko bigenze koko umwana ntiyapfuye umwana yakize ariko akize n'ubundi atigeze apfa ntiyazuwe ahubwo yakize nk'uko umusaza yagiye nyine abyizeye ariko uko mbibona uyu musaza mu by'ukuri yagiye kureba Yesu nibyo yari afite kwizera kandi kwizera ko kwakoze umurimo ariko mu by'ukuri Yesu umwana ageze kuri finali neza kuko kumubwira ngo umwana wawe ni muzima yamusize ameze nk'uwapfuye umwuka wari utarahe kumubwira ngo umwana wawe ni muzima yasize agiye gupfa neza bisa nk'aho byarangiye kumva rero bamubwira ati umwana wawe ni muzima ni igitangaza kuko ikintu yashakaga yashaka ko Yesu yihuta vuba vuba bakihuta cyane akagera aho agasanga umwuka utarashiramo none ariko Yesu amubwira ati umwana we ni muzima yizera iryo jambo arataha none abagaragu be koko baje bamubwira ati umwana wawe ni muzima yumva ni igitangaza akurikije ukuntu yamusize yasize neza bisa nk'ibyarangiye ariko bamubwira ati none umwana wawe ni muzima ahita yumva yishimye ibyo uvuga ni byo aya magambo ni amagambo ashaka kugira ikintu mvugaho koko Yesu yakijije uriya mwana wari warebye cyane ari hafi gupfa yaba agipfuye kuri uyu mutware w'umwami igitangaza cyarakoretse akurikije ukuntu yasize uwo mwana yego bakaba bamubwiye ko umwana akiri muzima ahubwo ari muzima yanakize yose ni igitangaza gikomeye ariko icyo ashaka kongeraho ni kimwe ni uko uyu mutware w'umwami yari azi ko umwana ari bukizwe na Yesu koko akiri muzima atarapfa ariko Yesu agombye kujyayo ikintu cyongereye mu myumvire y'uyu mutware w'umwami ni uko igitangaza gikoretse Yesu atiriwe ajyayo aravuze gusa ni ukuvuga ngo birashoboka ko uyu mutware w'umwami yavuze ati mva nubwo atamuzuye yapfuye ariko kuba byongera ategetse avuze ko umwana ari muzima akaba muzima Yesu atiriwe ajya kureba uwo mwana wanamukozeho ibiganza uyu mutware w'umwami yabonye ko no kuzura uwapfuye yabishobora akurikije ukuntu Yesu abivuze a distance akabivuga ari iyo ngiyo umwana agakira Yesu atiriwe yideparasa ngo ajyeyo uyu musaza nubwo atabonye ko Yesu agiyeyo bajyanye akore ko uwo mwana amukize bari kumwe kumukiza a distance kuba Yesu yakije uwo mwana atiriwe ajyayo kandi tugiye kubona ukuntu harimo ikintu gikomeye nyine cya evidence hano gikomeye byeretse umutware w'umwami yuko uretse no gukiza umurwayi warembye agakira
ko Yesu afite n'ubushobozi bwo kuba yazura n'uwapfuye bite n'ubushobozi akoresheje bwo kuvuga ngo mwana akire batari kumwe agakira kandi nko tujye kubibona umurongo ukurikiyeho na kabiri ngo aba ngo ababaza itanu na rimwe ubwo ngo bamaze gusoma bagiye kumwe nawe ari muzima na kabiri ngo ababaza igihe yoroherewe ababaza igihe urumva ko uyu mutware yari gushaka utumenyetso tundi ko gucikinga ubushobozi bwa Yesu bwo kumenya ubushobozi bwa Yesu n'imikorere ya Yesu no kurushaho kumumenya avuga ati mumbwire igihe mwabonye umwana yoroherewe baramusubiza bati ejo mu isaha indwi niho ubuganga bwamuvuyemo kandi yavuga na Yesu ku isaha iyo saha nyine ya karindwi niho ubuganga bwavuye muri uyu mwana aya nayo saha Yesu yavugiyeho ko umwana ari muzima urumva ko uyu musaza hari ibimenyetso byinshi azi ubwenge urumva yaba undi muntu utita ku bintu ariko Imana ishimwe umwana arakize ariko yavuze ati reka menye neza kuko igihe yabivugiye umusaza arebye ku isaha avuga ati abivuze saa saba nzabaza neza ndebe ko bihuza koko n'igihe tuvuganiye na Yesu Yesu akaba avuze ko umwana ari muzima bamubwiye koko asanga isaha ni ya yindi Yesu yavugiyeho ati umwana wawe ni muzima Yesu ashimwe cyane ngo nuko se amenya yuko ariyo saha Yesu yamubwiriyemo ati umwana wawe ni muzima nuko uwo mutware agira gute baramwizera ubwe nabo inzu ye bose amen amen urumva ko iyo tamubwiraga cya gihembe mu kanya ntabwo habayeho ko Yesu azuye umwana ariko akije umwana warembye cyane abaye muzima uyu mutware yaje afite kwizera kugarukira gusa ko Yesu nakora urugendo akajyana Yesu akagenda akabona uwo mwana akareba ukuntu ameze akamuvugiraho amagambo akamwaturaho amagambo akamurambikaho ibiganza umwana agakira umusaza wumvaga byashoboka muri ubwo buryo gusa nicyo yagiye afite mu mutwe niyo mpamvu ugiye kwishakira Yesu ati ntanubwo ntuma undi muntu ngiye nk'umutware w'umwami byose nange sinoroshye uretse ko nkeneye Yesu kuko ahangaha ntacyo ubutware bwanjye bwakora ariko nibura Yesu nawe ni umutware w'umwami aje arabiha agaciro Yesu navuga niho kumubwira uwo mutware ati kuje uri umutware w'umwami sibyo ntubatseho wiki ushaka no kubona abakira uri gushaka ko tujyane ntabwo turi bujyane ntabwo ari ngombwa gusa kuba uciye bugufi uri umutware w'umwami ukaba uje kunyishakira nawe ndabiha agaciro koko wagerageje wateye intambwe ntiwatumye kuba waje ubwawe hari ukuntu wanyubashye wowe nyine ikibazo ariko nanjye kunyabaheje ko ndi Imana ntari umuntu ntabwo turi bujyane mbese Yesu yamweretse ko nubwo ari umutware w'umwami ariko ari byose ari ku kigero cy'umuntu nk'abandi bose ariko Yesu ari Imana mpaye agaciro ko uri umutware w'umwami koko ndabona koko wanyubashye wanyubahirije ariko ndagiye nkwereke ko ntari umuntu nanjye ndabikora ntakurikije uko wabishushanyije sinzi bujyane nawe umwana arakize rero ugenda hanyuma umenye uwundi we unyizere kuko hahirwa abizera batagize gute kujyana nawe sicyo cyatuma unyizera ahubwo nyizera tutiwe tunajyana icyo abona ko umwana wawe akize icyo ushaka reka n'ubikore ntanagiyeyo kugira ngo umenye ko ufite ubushobozi bwo gukiza abantu indwara zabo n'ubwo zaba zikomeye uwo musaza rero aravuga ati njye ubwanjye mfashe icyemezo cyo kwizera umwami Yesu n'ab'inzu yanjye bose urumva umutware w'umwami hano baravuze ngo n'ab'inzu ye niyonka rero bati mwa bana mwe rero madamu mwigire hino abana banjye makuru n'abatoya muze mbabwire mpuye n'umugabo witwa Yesu niwe nkirije uyu mwana ntiriwe nzana nawe isaha yavugiye ko umwana ari muzima ni saa saba bambwiye ko ariyo kuko ati nawe se ko mwayo bati ni saa saba rwose neza neza kuko tumuriho tutegereje ko hapfa ahubwo tugiye kubona tubona saa saba umwana arahagurutse arakumuvuza
iyo saha ya saa saba niyo saha rwose neza neza umwana yakize nkuko Yesu yabikubwiye ati umwana ni muzima kuri iyo saha natwe naho twagiye kubona tubona umwana abaye muzima ntabwo turika bigenze gute nahubwo kuko burya Yesu yaravuze ijambo Yesu avuze ijambo nubwo yaba turi aho ngaho Yesu avuze ijambo ibintu bigira gute birakoreka umwana akira gutyo umutwe aravuga ati ibintu mbonye Yesu ntiribaza yabivugiye aho yavugiye ndahazi Isaya yabivugiyeho ndayibuka noneho madamu wanjye mwigire hino n'abana banjye mwigire hino n'uwo nguwo wakize nawe yaraje mwese rero njye ndemeye nemeye Yesu ndamwizeye noneho madamu nawe emera uriya mwami emera Yesu abana banjye ereye ku mukuru mwese mwemere Yesu nawe mwana wanjye ukize mu kanya wakize saa saba nawe izere Yesu umuryango wose ugira gute umwami Yesu mvuge iri jambo none ku bantu b'abatware abantu b'abagabo bafite ingo n'uwakira Yesu mu bugingo bwawe ukamwizera ujye wanduza ikintu cyiza mu muryango wose nabo wose wiyizere nuko ngo uwo mutware w'umwami yizera umwami Yesu we n'umuryango we wose n'inzu ye yose bose bizera umwami Yesu kuko Yesu yakoze umurimo ukomeye watumye bose bumva ko bakwiye kwizera umwami Yesu kuko Yesu yakoze ikintu kitakorwa n'umuntu uwo ari we wese ahubwo cyakorwa n'Imana yonyine uyu munsi kwizera kwa kubona gute uyu mutware w'umwami yarizeye n'umuryango we wose warizeye Yesu ntiyagombye kujyayo ubu tuvugana gutya ntabwo uzi nawe icyifuzo ufite uko kimeze ntabwo uri kureba Yesu yenda imbere yawe gutya n'amaso yawe mubone ariko Yesu azi ibyawe muri aka kanya Yesu ashobora gutegeka mu izina rye ikibazo cyawe kigakemuka nubwo utamubonesha aya maso y'umubiri natuye ko umuntu wese ufite icyifuzo muri aka kanya akibwira Yesu kandi Yesu akagikemura mu izina rye kuko Yesu yabishoboye kandi kuri iyo saha ngo niho umwana yakize uwo mwanya Yesu akivuga ngo umwana ni muzima umwana yahise ahaguruka umwana wa muzima kubwo ijambo rya Yesu mwene data rikora ibitangaza mu rugo rwawe rikora ibitangaza mu buzima bwawe rikora ibitangaza mu bugingo bwawe ijambo rya Yesu rikora ibitangaza mu kazi kawe rikora ibitangaza mu mashuri wiga rikora ibitangaza muri bizinesi yawe ijambo rya Yesu rikora ibitangaza mu mubiri wawe urwaye ukire mu izina rya Yesu uyu mugabo namukunze kuko amaze kubona nyine ikibazo gikomeye nk'uko mwabivugaga urumva yarafite n'izindi nshingano twari umwami urumva yarafite izindi nshingano ariko kubera ko ikibazo cyari iki yakigize iki ntabwo yatumye yakigize iki ajya kwishakira Yesu harimo isomo rikomeye cyane kubera ko muri igihe cya none usanga abantu benshi bashaka ko basengerwa bashaka abahanuzi bashaka abantu babagira ku misozi gusenga abantu babahanurira abantu babikora imitwaro ariko ahangaha biraduha isomo ry'uko umuntu wese yabwira Yesu umuntu wese yasanga Yesu kubera ko umwenda ukingije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese agereyo buri wese yivugire buri wese amwibwirire uyu mutware rero yakoze ikintu cyiza cyo kuvuga ati umwana ni uwanjye ni njye wamwibyariye ni nanjye ugiye gushaka Yesu kugira ngo ankirize ikibazo nagira ngo mbabwire bene data ko ikibazo cyawe nawe wakibwira Yesu akagikemura akagikemura ntabwo ari ngombwa kujya gushaka hirya no hino kandi ibibazo birutana hari ibibazo watuma umuntu utigenda ingirayo umvugire iki ngiki ari ikibazo uvuga uti umva iki ngiki kirakomeye ndihagurukiye ndakivugira ubure igihe kirageze kugira ngo twihagurukire tubwire Yesu ibibazo byacu uko cyaba kingana kose uko cyaba kiri kose igihe kimaze icyo ari cyo cyose uburemere gifite ubwo ari bwo bwose rero uyu mwana yari arembye yageze kuri finali agiye gupfa ariko umutware aravuga ati njyewe ubwanjye ni njyewe ugiye kwirebera Yesu bene data muri iki tugiye kwirebera Yesu ubwacu ugende wihererane na Yesu umubwire ibyawe
umubwire ibyawe umubwire ikibazo cyawe Yesu arashoboye Yesu arashoboye Yesu ari umutima wawe umukozi imana we yanavuze ati ntaho bibiri itweze ko uyu muntu yari umukristo ntago bibatweze itorero yasengeragamo gusa batweze inshingano yari afite z'ubuyobozi yari umutware yari umuntu ukomeye ariko kandi azi ko Yesu ashoboye aravuga ati ngiye ngiye kureba Yesu mwene data ntukisuzugure igihe cyose ujye wihererana na Yesu umubwire umubwire uko ibibazo byawe bimeze niyo utavuga amagambo menshi cyane niyo utaba intyoza mu kuvuga niyo utaba intyoza mu gusenga niyo utaba intyoza mu kubwiriza oya bwira Yesu ikibazo cyawe kimubwire suka amaganya y'umutima wawe imbere ye Yesu icyo mukundira no kumubwira byose kumubwira byose Yesu yavuze ngo uzaho ndi sizamwirukana hato wari wewe Yesu wino kubeze kose kuri Yesu zani ikibazo cyawe kuri Yesu rwose yiteguye kukwakira ntukiherera ni kuri wa musozi igireyo nawe igireyo kuri wa musozi igenda ubwire Yesu byawe bwira Yesu byawe utumanye bitaba ngombwa ugomba kwigira yo kwizera n'ukwawe kwizera n'ukwawe ni wowe ugomba kumwizera ukizera ko ashoboye ukizera ko icyo kibazo ari bukirangize witinya rero bwira Yesu byawe niherane umwana yari wowe umwana n'uwawe uraje gutuma urube ati bidakomeye umwana n'uwawe witakaza umwana wawe wowe jyayo igire kuri Yesu n'umwana wawe ntabwo ari so gusaba ibyo kurya cyangwa ikindi kintu cyoroheje ni umwana wawe nuwe igiciro cyane igiye kwa Yesu wituma kuko ni umwana wawe iyi ni umwana wawe ikibazo ni icyawe bari wowe ukivugira reka twige kubwira Yesu ubwacu kandi Yesu ni umwana arumva ni umwana ntabwo ari ibintu si ibintu si ibitungwa si iki ni umwana umwana wawe agomba kuguhagurutsa yes rwose kuko ni umwana wawe reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza utubwiye eri ni ijambo rikomeye Yesu urakora na n'uyu munsi uracyakora uko wari uri ni kuri ni nakuzahora ntabwo uhinduka uracyakora ibitangaza uracyakiza abarwayi uracyazura abapfuye impumyi zirahumuka birema biragenda Mana uracyakora uracyakora ntaho wagiye gusa nitwe dusaba nabi kuko dusaba n'ibyaha uduhe kwihana ubundi tukwegere tukubwire ibyacu tukubwire ibituremereye tukubwire ibibazo dufite kubera ko urashoboye hariya rero warigaragaje ukora igitangaza mwami ngo ni igitangaza cya kabiri wari ukoze kandi ni ukuri abantu barushaho gusobanukirwa no kumenya uwo uri we na n'uyu munsi rero ukomeze gukora ibitangaza muri bene data abo bose bakwegera Mana bagusanga ubakorera ibitangaza ubakemura ibibazo Mana kubera ko urabishoboye urakoze rero kugira ngo ukore ibitangaza ku isi ugahindura ibyanze guhinduka ugakiza abarwayi mwami ukiyerekana isi yose ikabibona kuriho kandi kushoboye urakoze rero ngaho tuguciriye bugufi icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana bihimigisha rero mu izina rya Yesu amen amen amen